Ni ukuvuga yuko hari n'aba numvise bavuga yuko hari n'abavuze yuko ngo abanyarwanda batabashaka mu Burundi. Reka tubijyanire hamwe. Ni ukuvuga yuko si u Rwanda ruri buze kujya kubashaka, ibyo birumvikana. Umupaka bawufunze, nta nubwo ari inshingano z'u Rwanda kujya mu kindi gihugu kitabifitiye uburenganzira. Bivuze yuko rero ni inshingano za guverinoma y'u Burundi, ni inshingano z'ubuyobozi bw'u Burundi kurinda umutekano w'abanyarwanda nubwo batabashaka. Babivuze ko batabashaka, byumvikanye, birasobanutse. Ubwo igikurikiraho ni iki? Ni ukubafasha kugeza igihe bagereye iwabo ntawe uhungabanye, bakabashakira inzira, akaba aribo bazigaragaza. Niba badashaka ko bakomeza kuguma ku butaka bwabo, bakabashakira inzira, bakabwira ati ziratekanye, noneho bakabafasha kugera hano mu Rwanda. Kuko ni inshingano za guverinoma y'u Burundi kurinda umutekano w'abanyagihugu nk'abarundi n'umunyamahanga wese n'undi wari we wese uri ku butaka bw'u Rwanda. Niba unanamwirukanye rero, uramufasha kugira ngo abashe gusubira iwabo mu mahoro. Ku rundi ruhande, ubwo umunyarwanda uri hano abyumve. Niba mu gihugu runaka bavuga bati ntibagushaka, nta mpamvu yo kuvuga ngo urajyayo. Ariko ku barundi bari hano, baryame basinzire, bakora akazi kabo. Ushaka gusubirayo ntawe uri mubuze, n'ubundi umupaka w'u Rwanda ntagufunze. Twizera yuko iwabo bari umufungurire, ndumva batakwanga no kumufungurira. Ariko ushaka kuguma hano, yewe n'ushaka kuza abashije kubona uko aza aze, kuko nta murundi ugomba kugira ikibazo hano mu Rwanda kubera icyemezo guverinoma yabo yafashe. Nta kibazo abanyarwanda bafitanye n'abarundi bari hano. Ni ukwishyira bakizana hano mu Rwanda nk'uko abakongomani bishyira hano bakizana hano mu Rwanda, kandi tuzi neza yuko kubera ibibazo bihari hagati y'ibihugu byombi, hari igihe abari mu hakurya y'abanyarwanda bo bagirirwa nabi. Nta gihe u Rwanda rutabivuze, rutabyamaganye. Warumva se ari umukongomani uri hano ugira ikibazo, yaba ari uhatuye, yaba ari uhakora, yaba ari uhanyura. Njya mbona imodoka z'abakongomani nyinshi zinjira ku mupaka zifite plaque zo hakurya, nta kibazo bagira. N'abarundi rero nabo nuko. Reka duhere kuri icyo wari uvuze uti leta y'u Rwanda ibikoraho iki. Ubundi leta y'u Rwanda aho ihagaze ni hamwe. Ni ukuvuga ngo iyo hari ikibazo kiba kigomba gukemurwa mu nzira y'ibiganiro. Iyo hari ikibazo kiba kigomba gukemurwa mu nzira ya diplomasi, nk'uko no mu itangazo rishize guverinoma y'u Rwanda yabitangaje. Nibyo koko bibangamiye abaturage, urujya n'uruza rw'abaturage, cyane cyane abari ku mipaka. Bo burya bakora nk'aho nta n'umupaka uhari. Bajya kwiga, bajya kwivuza, bajya guhaha mu masoko yo hakurya, bakarema amasoko yo hakuno. Bo birababangamira ako kanya. Abandi wenda bari kure bashobora kubyihanganira bavuga ati nari mfite gahunda yo kuzajyayo, none birapfuye. Noneho rero, ariko hari n'ikindi buriya gikomeye, ari nacyo u Rwanda rwavuze no mu itangazo, ni bimwe mu Rwanda rwavuze mu itangazo rishize cya diplomasi, harimo kwivuguruza, harimo no kuvana umukono cyangwa gusinyura ku byo wasinye. Ahangaha urugero ntabwo ndaguha ingero ebyiri cyangwa eshatu. Hari inama yabereye i Bujumbura tariki y'ingirango ya 17 z'ukwa 11 muri 2022. Abakuru b'ibihugu bari bahari bigaga ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Bafata icyemezo yuko imitwe iharwanira, yaba iyo muri Kongo, yaba iy'inyamahanga, yo mu mahanga, ishyira intwaro hasi, bigendeye kuri processus ya Nairobi. Ubwo urumva bashyiraga mu bikorwa ibyo baganiriye nanone mbere. Icyo gihe birinze kuvuga amazina. Nyuma y'iminsi mike nk'icyumweru, bajya Rwanda bose, abakuru bo muri kano karere, bafata icyemezo ko iyo mitwe igomba gushyira intwaro hasi, no ku itegeko. Byaba ngombwa bakaba bayirasaho. Bavuga yuko icyo cyemezo bagomba kugifashwamo na MONUSCO n'umutwe wa East Africa wari ugiyeyo, na mekanisme yari ihari. Icyo gihe bayivuga amazina, bavugamo FDLR, bavugamo Red Tabara, barabyandika, bavugamo na ADF. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi, nyakubahwa Evariste Ndayishimiye, ayo masezerano, iyo myanzuro yashyizeho umukono. Ni ukuvuga ko yemeje nawe nk'umukuru w'igihugu ko umutwe wa Red Tabara uba muri Kongo. Nyuma y'amezi make mu mwaka wa 2023, tariki ya ngirango ya 9 z'ukwa 2, abakuru abagabo b'ingabo bateranira Bujumbura kugira ngo bashyire mu bikorwa ibyo bya Nairobi, ibyo bya Rwanda. Abakuru b'ibihugu bemeje, barongera baraganira. Buri gihugu cyari cyohereje abasirikare bakuru ngira ngo 6.
icyo gihe byabereye i Bujumbura babishyiraho umukono barongera bavuga noneho imitwe irwanira muri Kongo y'abanyekongo n'imitwe irwanira muri Kongo yo mu mahanga barongera bati ADF Red Tabara bongera n'undi mutwe w'u Burundi witwa FNL bati iyi mitwe niyo ngombwa tuzayirwanya bivuze ngo icyakemezo Perezida wa Repubulika y'u Burundi yashyizeho umukono n'umugabo w'ingabo mukuru General Prime Niyongabo agishyizeho umukono n'abandi basirikare batandatu none se uyu munsi bihindutse bite niba tunavuga ko Red Tabara yimutse ikimukira mu Rwanda kuki utongera kunyura mu nzira za diplomasi wari waciyemo kuko ibi tuvuga ni diplomasi ngo hamagare abakuru b'ibihugu bari bahari ubabwira uti bya bintu twabegeraga byahindutse dore n'ibimenyetso wa mutwe wimukiye mu Rwanda kuki utongera gukoresha izo nzira za diplomasi abantu rero bumvise bavuze ati Rwanda rwavuze ngo bajya gukoresha inzira za diplomasi no kuducisha ku ruhande no kugira gute nyamara ibi bintu ni ku mugaragaro n'amatangazo yatangajwe ku mugaragaro none munibuke yuko n'ubuyobozi bw'u Burundi banivugira bati hari ibiganiro byabaga bivuga ko hari ibiganiro byinshi byagiye biba mu ibanga cyangwa se niyo atari mu ibanga ariko bitagiye ku karubanda icyo gihe rero niho u Rwanda ruvuga ruti byakabaye byiza ibibazo bigiye biguma mu za diplomasi byananirana ukaba wanahamagara umuhuza aho guhita uvuga uti mbivuyemo ndabitangaje mbivuyemo mfunze umupaka utanagaragaje cyangwa se nk'uko nabivuze usa n'uvuguruza ibyo wari warashyizeho umukono niba Perezida wa Repubulika yemeje ko Red Tabara iba muri burasirazuba bwa Kongo chef d'état major n'abandi bakabyemeza ibi bipapuro mfite ni amasezerano yose iki cyose rero amasezerano muzajya muyashyiraho umukono mukanga kuyasubira mu bikorwa cyangwa mukayafata nk'ibipapuro niho ibibazo bizahora bikomoka ngo ntabwo ari ikigo cyacise no kuvuga ngo no gukonstate mu kintu haryo Rwanda bivuga ngo iki no kugaragaza gusa ibyabaye birababaje iyo ibihugu biba biri mu biganiro bishobora kuganira mu gitondo igihugu kimwe kikavamo kikavuga ngo yaba baratubeshya ni indyarya barize gute niba sari niba nababeshye niba ari indyarya wakomeje muri iyo nama ukabagaragariza ko ari indyarya koko utari ko hano muratubeshya hano mujya gute ukagaragaza ko byananiranye ni nayo mpamvu bamwe bagiye bambaza batari ko murabivugaho iki ni mutubwira ibyo mwaganiraga ntago ari u Rwanda rujya kubivuga ntago ari u Rwabishyize hanze uwabishyize hanze noneho navuga ati dore twatangiye igihe niki tuganira iki gihe niki tuganira ibi nibi twari tugeze aha naha noneho u Rwanda nirwo rwabyishe none abanyarwanda babibone n'abarundi babibone no muri East Africa babibone kuko nko tubivuze biranyuranye n'amahame ya East Africa biranyuranye n'ibyemezo byafatiwe mu nama za East Africa bishyiriyeho imikono abakuru b'ibihugu bari hejuru na nundi ubari hejuru abasirikare niba abagabo ingabo bateranya n'undi musirikare baba hejuru niba noneho abangaba bikirenga ba Perezida wa Repubulika na Prime Minister bateranye nta wundi muntu bari hejuru niba abarundi barimo bakabishyiraho umukono niba hari ikibazo kibaye kuki batabigarura muri izo nama nta kundi rero bigomba kugenda ni ukubahiriza ibiba byarafashwe niba utabyubahirije niba hari ikindi kibazo bigarure muri iyo nzira niba utabigaruye muri iyo nzira nuko hari ikindi kintu kibyihishe inyuma hanyuma abaturage murabagiriye ihe nama muri ibi bihe inama twabagira nuko nkuko nabyumvise bavuga beruye bati abanyarwanda ntitubashaka nta munyarwanda ugomba gushyira ubuzima bwe mu kaga cyangwa avuga ati ngiye ahantu barangije kuvuga yuko batanshaka nta kundi nuko nguko bimeze n'icyemezo cyafashwe ubwo ngibyo ni ukubyitwararikaho kuba ari hariya niba babwiye ko batabashaka bagomba kuhava ariko turasaba nanone twinye tubivuge ko guverinoma y'u Burundi yubahiriza umutekano wabo nkuko ibyifuza bakayivira ku butaka ariko bakahava mu mahoro ku barundi bo nta kibazo bafite hano mu Rwanda umva ntacyo yikanga nta n'icyo agomba kwikanga ejo ahagume ushaka kuhaza ahaze n'ushaka gusubirayo inzira amayira arafunguye umupaka w'u Rwanda ntabwo ufunze ujya mu Burundi twizera yuko nagera hakurya bamufungurira ikindi nuko twizera yuko inzira nabo ubwabo bemeraga ko yari ihari y'ibiganiro niba mwibuka neza Perezida wa Repubulika y'u Burundi amaze kuvuga bwarakeye nyuma y'iminsi ibiri ukuriye ishyaka riri ku butegetsi avuga yuko nibyo koko habaye ibiganiro hari aho bari bageze bafite icyizere ntibyaba ateje nzongera mbaza umvuga ko ibiganiro bizakomeza buracya umupaka barawufunze u Rwanda aho ruhagaze nta handi rwiteguye yaba uyu munsi saa sita cyangwa nimugoroba cyangwa ejo mu gitondo gusubira muri ibyo biganiro ikibazo gihari kikaganirwaho kugeza igihe kizabonera umuti hari ikindi mwumva mwakongera kuri ikiganiro kigufi tugiranye